Oya, ndakubwiye ngo njyewe nimpuguka ndaza kubikubwira neza. Nakuvugisha mpageze ubu ngubu nanjye nibwo ninjiye muri bisi. Cyore, niko ye. Nigute utinyuka koko gushyira ubuzima bwawe n'ubw'abandi musangiye umuhanda mu kaga? Uracomora kagabanya muvuduko. Ariko sereka mubaze, nibura basi utubashye amategeko y'umuhanda. Nta nubwo warengera ubuzima bwawe n'ubw'abandi. Cyangwa n'umucomora kagabanya muvuduko, impamo y'Imana murambabaje pe. Ariko reka tujye tujya inama rwose nk'abantu rwose bakoresha umuhanda pe. Tugomba kubahiriza amategeko y'umuhanda nk'uko ari. Sibyo, ndetse n'ubundi buryo bwose bwashyizweho n'inzego zibishinzwe mu rwego rwo kugira ngo dukumire impanuka zo mu muhanda. Sibyo se? Nibyo, tugira amahoro. Tugira amahoro.